nk'ibisanzwe umuseke tv turabasuhuje ibihe byiza kuri mwese aho muri haba mu rwanda mu bihugu bitandukanye byaafurika iburayi muri amerika n'ahandi muri tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu tugiye kuvuga ku nkuru inkuru irimo ivugwa ndetse izavugwa igihe kirekire ikaba ari urubanza rw'umukobwa w'uburanga buhebuje umukobwa wahize abandi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri uyu nguyu akaba ari imisi w'u rwanda uh, muheto divine ubu ibihebye ntabwo byifashe neza ari mu rukiko akaba aregwa ibyaha ibyaha bitatu uh, ndetse bishobora kumuganisha gufungwa igihe kirenze umwaka n'igice kuko ubushinjacyaha bwamusabiye gufungwa umwaka n'amezi umunani nk'uko tugiye kubigarukaho reka rero tugende tureba akantu ku kandi mu byaranze uru rubanza urubanza rwe rwahuriranye ndetse n'urubanza rw'umunyamakuru witwa sengabo jean bosco uzwi nka fata ku mavuta gusa izi manza zabo ntaho zihuriye kuko uyu munyamakuru witwa fata ku mavuta yatawe muri yombi ku itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane akurikiranyweho ibyaha bitandukanye ndetse nyuma aza gupimwa basanga akoresha ibiyobyabwenge ku rwego rwo hejuru rero ibi ntabwo turi buze kubitindaho iby'uyu munyamakuru ahubwo reka twinjire neza neza uh, uko byari bimeze ku rukiko abantu ntabwo bari benshi cyane kuko ubwo misi muheto yageraga ku rukiko n'uyu munyamakuru ufata ku mavuta bahageze mu masaha ya kare cyane ya kare mbere y'uko urubanza rutangira ubundi inkiko zitangira imirimo nk'izindi nzego za leta ku isaha ya saa tatu ariko bo mu masaha ya kare saa kumi n'ebyiri imodoka yari ibagejeje ku rukiko rw'ibanze rwa kicukiro umunyamakuru fata ku mavuta niwe wabanje gusohoka bwangu mu modoka ya panda pandagali nkuko mubibona ku mashusho uyu munyamakuru rero yasohotse asa n'uwiruka ahungisha amaso ye za kamera kugira ngo batamufotora nyuma mise muheto nawe bari kumwe muri iyo modoka inyuma aza gusohoka nawe asohoka yihuta ariko kuko yari ari mu maso ya kamera abantu benshi baje gufata amashusho ye baza kuyafata ajya mu rukiko baba bamaze kumufotora rero byagenze gute minsi muheto wabaye minsi popirarite nukuvuga umukobwa wari ukunzwe n'abantu muri butikapu aho irushanwa rya minsi rwanda ryaberaga ndetse akaza no kwegukana ikamba rya nyampinga w'u rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri ibye nkuko twabivuze ntabwo bimeze neza kuko ashobora guhabwa igihano k'igifungo ndetse kirengeje umwaka n'igice ariko ibyo biri mu bushishozi bw'umucamanza ufite urubanza rwe reka tugende rero akantu ku kandi mu rukiko kuri uyu wa kane ku itariki ya mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa cumi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane kurukiko rw'ibanze rwa kicukiro ruherereye hariya mu kagarama niho misi rwanda bibiri na makumyabiri na, na kabiri muheto divine e, yagiye kuburanira aho rero aregwa ibyaha bitatu nibyo akurikiranyweho ndetse ibyo byaha umushinjacyaha akaba yagiye abisobanura kimwe ku kindi uh, anamusabira ibihano bitandukanye e, byose hamwe yamusabiye muri rusange igifungo uh, cy'umwaka n'amezi umwaka umwe n'amezi umunani ndetse e, no kuzatanga ihazabu y'amafaranga ibihumbi magana abiri na makumyabiri byagenze gute rero uh, mu rukiko umushinjacyaha yavuze ko msi muheto divine umushinjacyaha yasomye ibyaha muheto divine akurikiranyweho ku cyaha cyo gutwara ikinyabiziga yasinze umushinjacyaha yasabye urukiko ko rwahanisha minsi muheto divine igifungo cy'amezi atandatu no gutanga ihazabu y'amafaranga ibihumbi ijana na mirongo inani icyo ni icyaha cya mbere icyaha cyo gutwara ikinyabiziga kandi yasinze hanyuma ku cyaha cyo gutwara ibinyabiziga nta ruhushya ufite uruhushya rwa perimi do kondwire definitifu umushinjacyaha yasabiye muheto divine gufungwa amezi abiri n'ihazabu y'amafaranga ibihumbi icumi icyo ni icyaha cya kabiri cyitwa icyaha cyo gutwara nta ruhushya ufite hanyuma ubushinjacyaha bwasabiye minsi muheto divine gufungwa umwaka umwe no gutanga ihazabu y'amafaranga ibihumbi mirongo itatu ku cyaha cyo guteza impanuka hanyuma ugahunga iki nacyo ni icyaha cya gatatu ubwo ibyaha mwabyumvise ko ari bitatu iki cyaha cya ni cyaha cyo guteza impanuka ugahunga muri rusange rero ubushinjacyaha bwasabiye misi muheto divine gufungwa umwaka umwe n'amezi umunani no gutanga ihazabu y'amafaranga y'u rwanda ibihumbi magana biri na makumyabiri kubera ibyo byaha byose bitatu akurikiranyweho minsi muheto rero mu rukiko ubu ngubu uyu mukobwa nk'uko twabivuze umukobwa mwiza ushinguye ukeye mu maso w'akayobe waje mu rukiko muramubona ku myambaro yambaye ipataro ririya barasinze ukuntu umuntu yarivuga n'ikote ry'umukara minsi muheto rero yavuze ko amaze iminsi igera kuri cumi n’umwe afunzwe kuva igihe yafatiwe akavuga ko muri iyi minsi cumi n'umwe amaze afunzwe yize isomo rikomeye ku buryo ibyo yakoze atazongera kubikora niko yabwiye urukiko atakamba ati ibyo nakoze nkaba mbisabira imbabazi hanyuma rero minsi muheto uregwa ibyaha bitatu nk'uko twabivuze minsi muheto aregwa ibyaha bigera kuri bitatu nk'uko twabivuze we mu rukiko yavuze ko yemera icyaha cyo kugonga ariko ko akimara kugonga amaze gukora impanuka atigeze ahunga nk'uko ubushinjacyaha bubivuga uyu mukobwa ndetse yemera icyaha cyo gutwara ibinyabiziga yasinze no gutwara ikinyabiziga nta ruhushya afite ubushinjacyaha rero bwavuze ko busobanura uko icyaha cyakozwe ibyo nabyo ni amakuru abantu bakeneye kumenya ubushinjacyaha bwavuze ko ku itariki ya makumyabiri n'enye ukwakira uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane minsi muheto divine yari yasohokeye mu kabari kitwa ateliye du vin aka kabari rero ngo yaje kukavamo mu masaha ya saa sita z'ijoro ni ukuvuga mu gicuku nta handi abanyarwanda bita igicuku kinishye saa sita z'ijoro ari mu modoka rero ye yo mu bwoko bwa kiya siporutage ni imodoka yahawe muri ariya mashushanywa y'ubwiza ni imodoka nziza imodoka imwe mu zigezweho rero ngo yatashye atwaye iyo modoka niko ubushinjacyaha bubivuga kandi yari yanyoye ibisindisha ageze mu kagari ka nyakabanda hariya mu karere ka kicukiro nibwo yataye umuhanda agonga ipoto y'amashanyarazi ndetse n'umukindo iriya mikindo y'imitako y'ubwiza iba ku muhanda ndetse n'imodoka ya minsi irangirika minsi rero ngo yaje kugira ubwoba ava mu modoka arahunga kugeza ubwo abaturage baje kuba ari bo bahuruza inzego z'umutekano polisi nyuma ngo yibutse ko hari telefone yasize mu modoka aragaruka aje kuzifata azi ko nta rwego na rumwe ruhari yarafashwe rero ariko abanza guhakana ko ari we wari utwaye ikinyabiziga nyuma aza kwemera bamaze kumuganiriza no gutuza yemera ko ari we wari utwaye iriya modoka ako kanya ubushinjacyaha buvuga ko uriya mukobwa yaje gupimwa ingano y'umusemburo wari mu maraso ye ibyo bita test bamupimye basanga afite igipimo cya kane cya kane mu gihe ubundi atagombye kurenza igipimo cya zeru n'ibice umunani bivuze ko igipimo kibisindisha uriya mukobwa yari afite kikubye inshuro eshanu igipimo cya rukoru ubundi umubiri w'umuntu wagakwiye kuba ufite nuko rero divine yatawe muri yombi minsi muheto we yisobanuye avuga ko amaze gukora impanuka abantu benshi bahuruye batangira kumuhamagara mu mazina ye agira ubwoba avuga ko bashobora kumugirira nabi kuko nta nzego z'umutekano zari zihari ndetse ngo ababonaga batangiye kumufotora niko guhita afata iya mbere arahunga akavuga ko yahunze kugira ngo aze kugaruka ari uko inzego z'umutekano zamaze kuhagera uru rubanza rero rwa muhito Divine ruzasomwa ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe ku isaha ya saa cyenda bamwe mu nshuti ze abamukunda bavuga ko imana ikwiye imana ikwiye kumworohereza akaba wenda yakatirwa igihano gisubitse ndetse hari n'abavuga ko adakwiye gufungwa ahubwo akwiye kuba ambasaderi wo kurwanya ibiyobyabwenge ikindi twavuga kuri uru rubanza ni uko minsi muheto Divine yunganiwe n'abanyamategeko batatu umwe muri aba banyamategeko akaba yavuze ko umukiriya we yemera ibyaha ndetse atigeze aruhanya mu butabera kandi akaba anabisabira imbabazi yavuze ko yari afite uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga urugo rwitwa porovizwari bityo ko amategeko y'umuhanda ayazi ariko ko ikosa yakoze yatwaye imodoka wenyine adafite umuntu ufite uruhushya rwa burundu rwo kumufasha cyangwa rwo kumuba hafi reka iyi nkuru ya muheto Divine tuyisoza tuvuga uko polisi yavuze yavuze ko kuba tumubona ari amahirwe kuko mu mpanuka yashoboraga no gupfa cyangwa se agakomereka bikabije aha rero polisi ikaba igira inama abantu bose kwirinda kujya kuri vora banyweye ibisindisha cyane ko ari ugushyira ubuzima bwabo mu kaga reka dutegereze icyo urukiko ruzanzura uru rubanza tuzakomeza kurukurikirana nk'uko umuseke TV tutajya tubatenguha rero abatarakora sabusikarayibu mukoreye sabusikarayibu mutange n'ibitekerezo ese mwe bw'umwana w'umukobwa murumva ibye byagenda gute murumva igihano akwiye ari ugufungwa murumva igihano akwiye ari igisubitse agahabwa imirimo yo gusimbura icyo gifungo ibyo biri mu maboko y'ubucamanza reka tubiharire umwanya wanyu namwe mu bigire icyo mubivugaho tunabashimire kuba mwabanye natwe ibiganiro ibiganiro byiza ku museke TV nawe ubutaha